Uwiteka rero ndabizi ko ari bukomeze akabagirira Pastor, buretse gatoya. Pastor, uzi gusenga rwose. Njyewe nzajya mpora gusenga buri munsi, ntabwo nzongera. Buri wese ajya aza asenga. Bigenze bite wowe? Kasongo yeye. Buze telefone Mbali yanjye. nanga. Ubuze telefone mu nzu Kasongo y'Uwiteka. mbona. Uyu mugabo mu musengere rwose mu izina rya Yesu. Ushobora gusanga abadayimoni bamuteye, nibo banamutwaye telefone yiwe. Nta muntu wakuba mu rusengero rwose, kirazira. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Uyu munsi ni umunsi w'umugisha kuko twagiriwe neza kuza ahera h'Imana. Umuntu wese wageze hano ntabwo ari butahe amaramasa. Haleluya. Amen. Ntawe ukereye, kandi Uwiteka nzi yuko uwo muntu wese iyo yaje imbere ye hari ikiba cyamuzanye kandi hari n'icyo abona. Yesu ashimwe. Amen. Rero tugiye kubanza dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Luka igice cya 12 umurongo wa 35. Aravuga ngo tube maso dutegereje kugaruka k'Umwami Yesu. Haleluya. Amen. Uyu munsi rero tukaba tugiye kwiga isomo riboneka muri Luka igice cya 12 umurongo wa 35, aho umutwe w'isomo uvuga uti tube maso dutegereje kugaruka k'Umwami Yesu. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Nk'uko muri kumva insanganyamatsiko rero y'uyu munsi, ndagira ngo muhe maso amatabaza yanyu yake, kuko nta muntu uzakorera uyu mwami ngo narangiza abure kumuhemba. Ijambo ryacu riravuga ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake, mumere nk'abantu bategereje sebuza aho azagarukira ava mu bukwe, kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Haleluya. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Uwiteka. Rero aka kanya tugiye kubanza tumwiyegereze muri korasi, turi muririmbire gatoya, hanyuma dukomeze n'iki kibwirizwa cyacu. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Muhaguruke rero tugire agakorasi gato twugereza Uwiteka Imana yacu. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ibirenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. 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 Ibirenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Mu birenge byawe niho natabariwe, Amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Haleluya. Amen. Twumvishe ijambo twamuririmbiye, ndagira ngo muhaguruke hanyuma tunamushimire mu majwi yacu. Buri wese asenge mu mutima we, buri wese agire icyo abwira Imana, buri wese ibyo bibazo twavuze abibwire Uwiteka, hanyuma Uwiteka Imana nawe araza kuguha igisubizo. Haleluya. Duhaguruke dusenge, hanyuma twegereze Uwiteka Imana yacu. Uwiteka Mana, uri igitangaza, uri umukozi w'umuhanga. Turagushimiye ko waduhaye umunsi mwiza wo kuza hawe. Turagushimiye ko wabaye maso, wagendanye natwe inzira zose twaturutse. Turagushimiye ko hari byinshi wadukoreye, hari ibyo wakoze, hari ibyo uzakora. Kasongo, kugira ngo ukomeze ubane natwe. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe songa libala Uwiteka Nyiringabo, buri wese mubere maso, igisubizo yaje, ikibazo yaje akubaza ukimusubize, kandi ubuntu bwawe bukomeze bubane na buri umwe wese. Reka rero ineza yawe ikomeze ibane na buri muntu wese, kandi urukundo rwawe God have mercy upon us. Mu izina rya Yesu. Icyo duheje ni imyuka mibi, icyo duheje ni abadayimoni, icyo duheje ni inyatsi. Mu izina ryawe turabizi ko rikiza. Abaje barwaye basubireyo bakize, abaje bababaye basubireyo bishimye. Reka ubuntu bwawe bukomeze bubane natwe. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Uwiteka rero ndabizi ko ari bukomeze akabagirira Pastor, neza. buretse gatoya. Pastor, uzi gusenga rwose. Jewe nzajya mpora gusenga buri munsi, ntabwo nzongera Buri gusenga. wese ajya aza asenge. Bigenze bite wowe? Kasongo yeye Nguze telefone yanjye. Ubuze telefone mu nzu y'Uwiteka. Uyu mugabo mu musengere rwose mu izina rya Yesu. Ushobora gusanga abadayimoni bamuteye, nibo banamutwaye telefone yiwe. Nta muntu wakuba mu rusengero rwose, kirazira. Bamwuzuyemo ntabyo Oya, ubona. nta telefone nazanye, mwese mwayireba. Nta telefone none se iri ninde yibye ko twari twicaye hano twe? Abantu b'Imana. Pastor, Ninde yibye? Ngwino aho twese udusaka. Je rero Ngwino, nta hantu turajya, ngwino udusaka. Nese ko yaje ayifite? Dutse cyane nkaho telefone uzi irengero ryayo. Pastor, uretse gato. Buri wese azamure telefone ye. Uremeza ko uriya muntu wabuze telefone? Buri wese azamure telefone turebe. Amba mu izina rya Yesu. Ubundi Abadayimoni ubundi oya, have no kurwana mu rusengero, ahubwo uyu nguyu reka tumusengere nawe, hanyuma Uwiteka amugire neza, abashe kuba umukristo muzima, kuko abanyabyaha nabo Yesu arabashaka. Pfukama hasi, Uwiteka agukize, kandi ndabizi neza ko ingeso y'ubujura uzayireka kandi ukaba umukozi w'Imana. Haleluya.